promotion ku bufatanye na RBC ku nkunga ya Global Fund. Ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV1 n'umwanya w'amakuru ku buryo burambuye agiye kubanda ku nyigo z'ingenzi zikurikira. Mu gihe abahinzi bakunze kumvikana banenga serivisi bahabwa n'abakozi bashinzwe ubuhinzi harimo nko kutababa hafi umunsi ku munsi, Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi iremera ko bagronome bategera abahinzi uko bikwiye kubera ko ari igizi n'inzego zibajyana mu zindi nshingano zitari ukwita ku buhinzi. Abagize imiryango 12 yatujwe mu nzu rusange iri mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara baravuga ko bafite impungenge ku buzima bwabo nyuma y'uko iyo nzu ibasaziyeho cyane ku buryo uretse no kuba amabati yaratobaguritse ubu n'inkuta zayo zatangiye kugwa ku buryo basanga hatageze igikorwa maguru mashya ishobora kugwira abayirimo dore ko nta bushobozi bafite bwo kugira ahandi berekeza. Abatuye mu murenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro baravuga ko imigezi ya Sebeya na Bihingo ribangamira urujya n'uruza kubera ko kwambuka bajya cyangwa bava mu karere ka Rubavu basaba kunyura mu mazi ibibatera impungenge yo kuba batwarwa n'amazi dore ko hananyura abana bato. Hanze y'u Rwanda kugeza kuri wa kabiri muri Shiri abamaze kumenyekana ko bapfiriye mu nkongi y'umuriro yerutse kwibasira agace k'ubukerarugendo ka Valparaiso bamaze kurenga 120. Ikaze makuru ku byo burambuye muri kumwe na GM Bote Mushashi. Abagize imiryango 12 yatujwe mu nzu rusange iri mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara baravuga ko bafite impungenge ku buzima bwabo nyuma yuko iyo nzu ibasaziyeho cyane ku buryo uretse no kuba amabati yaratobaguritse ubu n'inkuta zayo zatangiye kugwa ku buryo basanga hatageze igikorwa maguru mashya ishobora kugwira abayirimo dore ko nta bushobozi bafite bwo kugira ahandi berekeza. Hirwa Benjamin arakomeza n'inkuru irambuye. Iyi nzu y'imiryango 12 yubatse mu buryo bumeze nk'ishuri iherereye mu mudugudu wa Gatobotobo akagari ka Bwejya mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara. Buri muryango wayo ufite icyumba kimwe na saro ari nako buri muryango mu yahatujwe wagiye uhabwa umuryango umwe bivuze ko hatuyemo imiryango 12 yiganjemo abana n'abagore dore ko ngo nta mugabo n'umwe uyibamo. Iyi nzu twayituyemo mu buryo bwo guko bavugaga ngo badukure mazo ya manegeka no muri nyakatsi. Buri muntu bagenda bamuha icyumba na saro twiberamo gutya aruza agacana ibipira aruza agacana ibyatsi ubwo byose nuko. Aba bavuga ko nyuma y'imyaka 8 batujwe muri iyi nzu kuri ubu bafite impungenge ku buzima bwabo kuko inzu yamaze gusaza uhereye ku mabati yayo yatobaguritse. Inkuta zayo zubakishije ibiti n'ibyondo nazo zikagaragaza ubukomere buri hafi ya ntabwo ku buryo ndetse hari naho zatangiye kugwa. Nta muntu uri kuryama. Ubu iyi imvura yaguye nyine nukureba ahantu umuntu yihagararira twagira amahirwe tukabona imvura irahise. Ikibi cyabiteye ni ukuba twicanamo kandi ikindi gihe akabikaba ntabikore igira ku buryo twabona aho twinyagamburira n'abana n'amatungo ni ikibazo nyine. Turavuga tuti nk'ubu ngubu haramutse haje akagwa imvura mbi y'icyorezo yabarunduka hejuru tugasanga ari imirambo. Kugeza ubu hari imiryango ibiri yamaze gukuramo akayo karenge kuko urukuta rw'abahuzaga muri iyi nzu rwamaze kugwa burundu. Abo nabo nta handi bagiye baracyacumbikiwe mu yindi miryango y'iyi nzu kubera ikibazo cyo kubura ubushobozi bwo kuba bagira ukundi bigenza ari nacyo n'ubundi ngo kiziritse n'abandi bose bakiyirimo. Nabo bavuga ko babibona ku isaha n'isaha ishobora kuba yashyira ubuzima bwabo mu kaga ariko bakisanga nta yandi mahitamo bafite. Ntabwo ari ubushake bwo kuguma muri ino nzu ahubwo n'ubushobozi bukeye bwo kutagira aho umuntu akura
amafaranga iyi nzu ntiwakororera mitungo niburiya woro yitungo ribasha nko mu mezi atatu cyangwa mu mwaka urarigurisha ukabona amafaranga ariko muri iyi nzu kubera no n'umuryango umuntu abafite ntiwakorora itungo ngo ubashe kwikura muri bwa bukene Bagana Nsanzimana Teoje niyobora umurenge wa Ndora yabwiye TV na Radio 1 ko iki kibazo bakizi kuba kitarahabwa igisubizo ari ubushobozi butaraboneka ari nabwo bagikomeje gushaka kugeza n'ubu yabinyujije mu butumwa bugufi twahinduye mu buryo bwijwi ikibazo turakizi turiho turashaka ahava ubushobozi dukomeje gukomanga henshi dushaka ingengo y'imari yadufasha kuyivugurura neza kugeza ubu hari umufatanyabikorwa watwemereye ibikoresho by'ibanze birimo amabati nibamara kubiduha tuzahashyira imiganda bayubake neza turifuza kuyivugurura neza hakagumamo imiryango iyikwiriye iyindi tukayimura kuko nubundi hari haratujwemo imiryango itandatu gusa nuko bakomeje kubyariramo ni ikibazo rero tuzi kandi dukomeje gushakira igisubizo kuko intego yacu ari uko umuturage yabaho yishimye mu 2016 nibwo inzu yubatswe mu rwego rwo gutuza abaturage bari bamaze kwimurwa muri ntuye nabi n'ababaga muri nyakatsi gusa kubitaruwacyo ibikoni bigatuma bayitujwemo bayicanamo ngo bikaba ari byo byatumye hita yangirika vuba ubuyobozi bw'umurenge wa Ndora bukavuga ko mu kuyivugurura harimo no kuyihindurira imiterere kugira ngo ijyanishwe n'igihe inahabwe ibyangombwa byose nkenerwa harimo no kuyigabanyiriza imiryango kugira ngo hazasigaremo bake bisanzuye Hirwa Benjamin TV1 mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara Minisitiri w'utetsi bw'igihugu yahakanye amakuru avuga ko ari we wabujije abayobozi b'imirenge gutanga amakuru kuko uwabivuze atamuzi ndetse naho byavugiwe atarahari ni ikibazo yarabajijwe na depute mu nteko rusange ubwo yasubizaga ku bibazo by'imitangire ya serivisi zinengwa n'abaturage ni inkuru yateguwe na Kamere Ndikumana Hashize igihe humvikanye amakuru ko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yabwiye abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge ko batemerewe kongera gutanga amakuru ku munyamakuru ko ngo ubyemerewe ari umuyobozi w'akarere gusa abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge ntibongeye kwitaba abanyamakuru ngo basubize ku byo babazwa bagahita bavuga ko babibujijwe na Minaroke nk'uko umwe mu bayobozi b'imirenge mu ntara y'Uburasirazuba twashatse ko agira icyo avuga ku makuru yarebaga ibibera mu murenge we ariko tuvugana tubwira ko babibujijwe ngo batakibyemerewe amakuru ariko umuyobozi w'akarere batubwiye ko makuru nzagitanga umuyobozi w'akarere na PS Minaroke uzaza bamenye Minaroke rwose ibyo nkubwiye ko atari ko batubwiye ni nako kandi bimeze kuko abayobozi b'uturere aribo basubiza ibibazo byose by'ibyabereye mu mirenge cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa agatanga amakuru ariko abanje guhabwa uburenganzira n'umuyobozi w'akarere ni ibintu ariko byahise binengwa n'abanyamakuru basanzwe bakora inkuru zifite aho zihurira n'ubuzima bw'abaturage aha bavuga ko ari ukubangamira ubwisanzure ndetse no guhisha ibibazo ibitari bikwiye kuko amakuru ari yavamo ibisubizo by'ibibazo bihari harimo imiyoborere mibi no kwicihamo iryo bise ngo umuturage kwisonga ntago ayobora abantu udatanga amakuru y'ubuzima babayeho ubwo abaturage icyo bagomba kumenya ni ukujya batera agatebe bakumva hagahinda ka bene wabo bataka ariko nta muyobozi utanga igisubizo kuko ntabwo meya ashobora gusubiza utubazo duto duto giti mudugudu wasinze akaba kubita abaturage ntabwo meya ashobora kubimenya kwambura rero ubwo burenganzira izo nzego zibanze ari nazo zibizi zirwana n'abaturage mu gihe rero uriya muyobozi wegereye umuturage adafite ubwo burenganzira bwo kuyatanga cyaba ari ikibazo ubwo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yitabaga inteko ishinga amategeko imitwe yombi kugusobanura impamvu hari serivisi zihabwa abaturage ariko batishimiye banenga uburyo bazihabwamo depute Frank Habineza yagaragaje iki kibazo cyo kubuza inzego zo hasi gutanga amakuru ko kibangamye ari intangiriro yo kubeshya amakuru ndetse no kubuza abaturage ijambo kuko hari abaturage batanga amakuru maze bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze ntibabarebe neza ngo bigatuma kandi n'ibibazo ubuyobozi bwagakwiye kubona ngo bushake ibisubizo bitagaragazwa bigasubiza inyuma gahunda ya leta yo gukemura ibibazo abaturage bafite tumaze igihe tubona amakuru cyangwa se compensi zigaragaza yuko mwebwe ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu mubuza abayobozi b'inzego zibanze gutanga amakuru ku bibazo by'abaturage ndetse abayobozi bakabuza n'abaturage gutanga ayo makuru mu banyamakuru kuri abanyamakuru iyo bagiye kubaza abayobozi b'inzego zibanze ibibazo bihari banga gutanga ayo makuru bikavamo ko namwe ntimuyamenya ndetse n'abaturage ntibisanzwe gutanga kuvuga ibibazo byabo iyo abaturage babivuze usanga umuyobozi w'urwego rw'ibanze ari gitifu w'akagari cyangwa ande wundi amugendaho amubwira ko cyovuganye n'itangazamakuru ugasanga bibaye ikibazo umuturage agatinya
ndese nundi wabyumvise ko kanaka yavuganye na radio runaka cyangwa se n'umunyamakuru runaka nawe akavuga ati nta gisinzongera kuvugana na n'itangaza makuru so ingaruka zivamo nuko bya ibazo mwagombye kumenya byagombye gukemuka ntibimenyekana nawe bayobozi akugira ngo babwire ukuri bakababesha kuberako babatinya no kubivuga ibyo ari byo so bikarangira gahunda ya leta yihaye yo gukemura ibibazo by'abaturage no kubumva byose bitashyizweho nagira ngo mu dusobanure kuri ayo makuru tumaze iminsi twakira ava mu banyamakuru cyane yuko ari mwebwe mwabaye ikibazo gusa ariko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yahise abyamaganira kure avuga ko nawe ngo yabyumvise ariko ntabyo yavuze minisitiri Musabyimana Jean-Claude asubiza iki kibazo yavuze ko nta hantu na hamwe yigeze ahurira n'ibi byavuzwe ndetse ko naho byavugiwe atarahari ibyo yise nk'amatiku ngo adakwiye gukomeza kubazwa ntabwo ari byo ndumva n'igihe byavuga kuri radio ndumva hari umwanzuro wafashwe ko ibintu bimeze nk'amatiku batazongera kubibaza iki kibazo birambwiye ko tuzongera gukimbaza kuko ntabwo ari byo n'uhamba ivugiye hano ntabwo ari byo nta hantu ni nanjye bavugaga nta hantu na hamwe nigeze muri Rwanda mvugira ko umuyobozi runaka atagomba gutanga amakuru ubivuga muzamubaza aho yabikuye ariko ngiyewe ntabyo navuze nta hantu byavugiwe ntabwo nari impanya ndabyumvise nanjye kuri social media nk'abandi bose kuburyo rwo gutanga ibindi bisobanuro ntabwo nabishobora nanjye ubu ngubu ubwo wabivuze azatubwira aho yazavuga aho yabikubuye ariko ngiye ntabwo nanze no kubyitaho cyane kuko ntabwo numva bisa nk'aho bitandeba kuko sinabivuga kandi ntabwo nigeze mbivuga ahubwo azababwira ukuntu byaho yabibyumvise ntabwo mbazi nubwo aya makuru Depite Habineza yabazaga minisitiri yayise ibihuha abayobozi b'imirenge bo bavuga ko babibwiye na Minaroc uku kwimana amakuru hakaba hari abibona nko guhisha amakosa akorerwa mu nzego z'ibanze adashaka kugaragazwa ibi ngo bigatuma hanakomeza kwimikwa raporo z'ibinyoma ndetse no kwimakaza akarengane kugira ngo ntibigaragazwe mu kurengera amafuti ya bamwe mu bayobozi Kamire Ndikumana TV1 Aya ni amakuru ya TV1 mukomeje gukurikira mushono kucya kwa application ya TV1 Prime. Abatuye mu murenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro baravuga ko imigezi ya Sebeya na Bihingori ibangamira urujya n'uruza kubera kwambuka bajya cyangwa bava mu karere ka Rubavu bibasaba kunyura mu mazi ibibatera impungenge kuba batwarwa n'amazi dore ko ananyura abana bato. Ni inkuru yateguwe na Peter Clever Nizeyimana. Abatuye umurenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro baturanye bya hafi n'umurenge wa Kanama mu karere ka Rubavu nubwo baturanye ariko guhahirana biragoye kubera aho banyura hahurira umugezi wa Sebeya n'uwa Bihunguri nta kiraro gihari bambukiraho ahubwo abaturage bavogera aya mazi menshi Turanyura mu mazi turukuruka ngo tujye kuvogera hakirikare. Dore ko cyambambutse mvuye muri Rutsiro ngiye muri Rubavu ubwo imvura nigwa ndarara iyo ngiye kandi nasize abana. Iyo imvura iguye abaturage bo mu murenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro bagiye guhahira mu karere ka Rubavu birarira iyo. Ubwo ngo imvura nigwa ndarara muri Rubavu n'indara muri Rubavu abo muri Rutsiro baburara. Abana bacu iyo guzuye ndibambuka bahera hakurya n'abandi bagahera hakuno. Ikiraro kiduteye imbungenge kubera ko ngangendurutse muri Rutsiro. Naremye isoko muri Rubavu. Ariko ndakiraro giharo kandi uri kubona ni kureye. Iyo tuhageze rero dutangaga amafaranga bashoboye guheka bakaduheka bakatwambutsa. Ariko guruzuraga mana. Gugasara. Iyo haruvogereye iyi migezi abafite ibyago byinshi byo gutwarwa n'amazi abaturage bavuga ko hari abaturage barenga batatu mu bihe bya vuba bamaze gutwarwa n'uyu mugezi kubera kutagira ikiraro bambukiraho nyamara kandi bigaragara ko ari umugezi munini ku buryo uvogereye amazi yagutwara umukecuru n'umusaza baratende baragenda babaruriza muri kiraro kira hepfo cyo bamaze gukora vuba bose barapfuye ubwo ko mutatuvuganira tukabona Abakozi ba leta barimo abarimu abayobozi b'utugari ndetse n'abandi bashaka kugera mu murenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro cyangwa se abahakorera biba ngombwa ko bambuka babahitse Kivina Redwani bigize kuri iyi migezi ya Sebeya na Bihunguri ahihurira bihasanga Sarongo Fusti uyobora kagari ka Busuku mu murenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro nawe baramuhetse ku mugongo yishyuye umuhetse amafaranga kugira ngo abashe kumwambutsa yahamirije Kivina Redwani uko ari ikibazo gikomeye ku baturage bo mu murenge wa Nyabirasi kuko iyi imvura iguye barara mu murenge wa Kanama mu karere ka Rubavu ntabwo byoroshye nk'uko mubibona
ikibazo cy'ikiraro n'ayamazi yabihongora ikibazo numvikana iyo bayumugezi imvura yaguye bwije barara bakazungita. Ubuhahirane buraguye hagati y'abaturage bombi, icyakora ni ikibazo Uwizeye Imana Emmanuel, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, yabwiye TV na Radio hano ko icyari ikibazo bashyize mu byihutirwa kujya mu gihe kitarambiranye iki kiraro kigomba kubakwa kuko hamaze gukorwa inyigo yacyo. Icyo kiraro rero kiri mu byo twabonye byihutirwa, nari nanabibasobanuriye ubwo nabasoraga muri ibyo by'umweru bibiri bishize ko turi gukora inyigo kugira ngo icyo kiraro nacyo cyongere cyubakwe aho hantu hongere habe nyabagendwa mu buryo bworoshye. Ubuhahirane hagati y'imirenge ya Nyabirasi mu karere ka Rutsiro na Kanama mu karere ka Rubavu isa n'iyahagaze kuko ubungubu nta kinyabiziga na kimwe ishobora kwambuka kivuye mu murenge wa Kanama ngo kigere mu murenge wa Nyabirasi. Ikintu kiduhangayikishije ni umugezi, nimudushyiriraho ikiraro tukabona umugezi, nimba umugabo yangu bitaga ngo naraye mu bagabo kandi ari umugezi rwandahije mu nzira, ubundi buyobozi buzandabara nawe n'ikibazo iki nikimugikemura. Peter Krivanize Yimana, TV1 mu karere ka Rutsiro. Ubuyobozi bw'ishuri ribanza rya Cyarukamba riri mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana buvuga ko buhangayikishijwe n'ikibazo cy'ubucucike bugaragara muri iki kigo, ibituma hari umubare munini w'abana biga bicaye hasi. Ni mu gihe na bamwe mu babyeyi baharerera bavuga ko abana babo bataha bahindanye abandi migongo ibarya. Dieudonne Nshimiyimana yateguye inkuru ku buryo burambuye. TV na Radio 1 bigeze ku ishuri ribanza rya Cyarubamba riherereye mu mudugudu wa Ndagwa mu kagari ka Cyarubamba ni mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana. Ni saa saba zirenze y'iminota 20 abana bose bamaze gusubira mu mashuri bigamo biteguye gukurikirana amasomo y'ikigoroba. Mu myaka yose abana bicaye ku ntebe imwe ari bane naho usanze bayiriho ari batanu. Hakaba n'izindi ntebe imyanya yicarwaho itakiriho, abana bicaye hasanzwe handikirwa n'irindi tsinda ry'abakurikiye amasomo bicaye hasi, bakavuga ko impamvu ari ubuke bw'intebe muri iki kigo. Aba banyeshuri baganirije TV na Radio 1 bavuga ko nko mu ishuri ry'incuke umwana wicara ari uwo umubyeyi waba yaraguriye agatebe ubundi kakaguma aha mu kigo. Cyane mu wa mbere no mu wa kabiri no muri gardien. Ni muri gardien. Ni ubuke bw'intebe muri rusange. Bamwe muri aba bana twasanze bakurikiye amasomo bicaye hasi ngo ni imbogamizi ku myigire yabo, ikindi buri gihe ngo bataha bahindanye, hakaba ubwo bamwe imigongo ibibarya kubera kwandika bunamye. Hano wiga ni mu kangahe? Mu gatatu. Ko wicaye aho? Ntebe zarabuze. Ntebe zarabuze. Mwiga mumeze mute? Twicaye hasi. Kuva ryari? Kera. Kuva kera bigenda bite? Twicara hasi. Dutaha dufite umwanda kandi tuje dufite isuku. Hari abarezi bigisha muri iri shuri batemeye ko amajwi n'amashusho byabo bifatwa ngo byifashishwe mu nkuru, ariko nabo bagaragaza ko bitaborohera kwigisha abanyeshuri, harimo abicaye hasi abandi babyigana. Rukemanganizi Jean Baptiste umuyobozi w'ishuri ribanza rya Cyarubamba na washimangira ikibazo cy'ubuke bw'intebe cyugarije ikigayoboye ngo ibituma hari nk'umubyeyi uhagera yabibona agahitamo kugurira umwana we agatebe azajya yicaraho, abatabishoboye bamwe abana babo bakiga bicaye hasi mu gihe kubyiganira ku ntebe imwe biba bitagishoboka. Kwiga turiga neza nta kibazo. Gahunda ministrike yashyizeho zo kwiga nk'uko bisanzwe za karikiramu no kugisha abana ni ibisanzwe turiga, ariko imbogamizi hari kome cyane ni ubucucike, ariko ubuvana none ku kibazo cy'intebe tudafite zihageje, cyane cyane ko umutera nkuga cyubaka yagihaye intebe dutebe duto cyane gatebe kicarwaho n'umwana umwe, hanyuma akora dutebe tutarenze muri 200 batekereza, ariko bakakanye dufite abanyeshuri bagera muri 826 barenga. Numva rero 24 yakoze yazikoze mu buryo bwa kijyambere, umwana yakwicaraho intebe ikagira ikibazo igashwanyagurika, tukora mu buryo bw'utwuma ku buryo no gusana bitemeraga, twiruturuva ikigo nta ntebe n'imwe kirimo. Ubwo rero nyuma yaho tugenda dukora ubuvugizi kugira ngo tugenda tubone intebe gahoro gahoro. Ubu nibwo mbona izi mwabonye abana bicayeho nizo twagiye twishakamo ibisubizo kugira ngo babone uko bicara, ariko still ikibazo cy'ubucucike no kubura intebe rwose ibyo byo ni ibintu bigaragara. Ariko kubera ko ikigo ababyeyi bagikunda baza ku bwinshi baza kukigana kugira ngo bakiyoboke, haruza yahagera akaburgira imosi yo umwana wazicara ukajya kuno kubonazanya agatebe gato cyane. Ubwo rero uyu mwana yicaye ugatebe ke umbyeyi yaguze, numva ntacyo byabitwaye, ariko tugikora n'ubuvugizi kugira ngo n'izindi ziboneke. Kuzana intebe ku mubyeyi ntago biri muri primary, ni muri nasari kuko biga mu gitondo gatasa 6, ariko ubwo
kubera ubushobozi bwo kugura intebe z'abana bo muri nasari tutabufite iyo umubyeyi agize ari cyakazana gatebe umwana wayicaraho utakazanye nubwo nukwiyaranja ngo nibakamushakiraho yivugika nk'uko mwayibonye ariko nicyo kibazo nyine cy'intebe gihari urumva umwana niba atayifite ntahantu ufite wo kwicara Bamwe mu babyeyi barerera muri iri shuri ngo bababazwa no kubona abana babo batashye bahindanye abandi bataka imigongo bakabona harimo uburangare ku nzego bwite za leta zifite iri shuri mu nshingano cyane ko bo banasanga bidindiza urwego abana babo bakabaye bagezeho mu bumenyi bahabwa noneho abariko abandi bana bicaye hasi usanga bicaye bari kubikuta begameye ibikuta kugira ngo babone uko bandi kurumva kwabunamye nyine urumva kwandika nayo ifata bike wandike kino gikano kiracika baza basa nabi bifatika rwose ubusanga umwana yigaraguye nari umuntu mukuru yicara hasi ufatika yiwandike cyangwa basaga uruhi papuro yandike ufashe muno cyumve kuno bigorana urumva ubwe uyu muntu ajya kwigara banza kanicira nahantu heza ariko ubwo urumva ikibazo n'icya karere kuko nta kuno niba umuzungu yarafashishije leta ikigo akabahereza ikigo ntaga karere ka buri intebe meya mbonye umuvunyira jya buyobora karere ka Rwamagana yatwandikiye agaragaza za kwiki kibazo kizwi ni mu butumwa bwa WhatsApp yatwoherereje tubusoma twifashishije irijwe ikibazo cy'intebe nke yaturakizi twakiganireho na Minedic harimo gushakishwa ingengo y'imari kugira ngo zigurwe iki ni ikigo cyubatswe n'umuterankunga mu mwaka w'2020 akita Jeta Jobani Putra School nyuma cyeguriye leta kitwe Core Primaire cyarubamba ari nabwo ngo ibibazo byinshi bishamikiye ku bucucike byiyongereye ubuyobozi bw'iri shuri buvuga ko muri rusange ryigama abana barenga 820 mu gihe intebe zihari tageze no kuri 80 wajya mu mibare ugasanga nibura kugira ngo abana biga bicaye byasaba ko ku ntebe imwe hajyaho abatari munsi y'icumi ari nayo mpamvu mu myaka imwe n'imwe twinjiyemo ku ntebe hicayeho abana batanu babyigana ku buryo no kwandika ari ihurizo ariko hari abandi basigaye bakubutubira ku itaka maze amasomo akendereye Nubwo mu byumba by'amashuri abana bigiramo harimo amakaro ntibibuza kuba wahasanga ivumbi ari narya kenshi aba bana badafite intebe baba bicayemo ibiteye ababyeyi bamwe baharerera impungenge z'uko abana babo bashobora no kuzahandurira indwara ziterwa n'umwanda amavunja akaza kwisunga Diedone Nshimiyimana mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda Dukomeje nandi makuru twabateguriye polisi y'u Rwanda iributsa abaturage ko gutoragura amafaranga cyangwa ikindi kintu bakabigumana ari icyaha gihanwa n'amategeko bityo ko uyatoye abagomba kuyashyikiriza polisi ikayarangisha ishaka nyirayo polisi iravuga ibi mu gihe bimenyerewe ko busanzwe umuntu utoraguye amafaranga abayumva araye ni inkuru yateguwe na Daniel Dushimumuremyi Mu mujyi wa Muhanga abamotari abanyonzi n'abandi bari kubara inkuru yabatangaje y'ukuntu ngo babonye umuntu atamafaranga ngagahita yinjira mu modoka akagenda ni ku itariki ebyiri z'uku kwezi kwa mbere asigaye uyatoye abandi bakamukurikira bashaka ko bayagabana bakarwanira nyuma urwego rwa polisi rukaza kwimenya rukatora rugahita rutanga itangazo rumurangisha yaravuye muri rosape amanuka yihuta amafaranga afite mu ipanara itavama gwa hasi ubundi yinjira muri kivuberite umwana w'umukobwa arayatoragura amaze kuyatoragura hari abandi bamotari n'abakarani bamurebaga bahita bamwata baramugatiza na tuyagabane barazamuka bageze hari kuri rute kibuye umwana w'umukobwa ahita yinjira mu nzu badoderamo Abo bantu rero baravuga ati nago byashoboka yuko wafata amafaranga ukayajya wenyine. Tangira kurwana bashaka gukingura. Bahitamo guhamagara polisi. Polisi je rero bayihaye amafaranga. Ari uwayatoragwe nago yigeze yarangisha. Ahubwo nuko byabaye akavuyo. Akabona nta kundi kuntu yabigenza. Bikaba ngombwa yuko ahamagara polisi. We ubwe yashobora kuba yaratekerezaga polisi n'izi gasanga nayatoraguye iri buyame. Kandi nago byari gushoboka polisi. Geranyije nago byari kurenza nga 350 cyangwa 300. Mpita numva yuko Yesu agiye kugaruka ubwo itangazo ry'amafaranga yuzaye atabazajya bayarangisha ubu rwose nanjye byanangaje. Isi nyine ni ukuvuga ngo ahubwo twabonye ko ari abantu babizerwa. Kubona koko polisi ivuga ngo uzabura amafaranga yiwe azatubaze. Tvinarwe do wanu bitunganya inkuru. Abo byabashe kuganira nabo babibwiye ko batoye amafaranga batayarangisha ahubwo bayatwara ayo mafaranga ngiye byambere yirujije ukuntu nayajyana kuri polisi ngo muzashaka ko wateye amafaranga azaza yatwara ubu ngende kumva nayigumanira urumva nayagumana
Kubera icyo wayagumana se kandi atarayaho. Ese ko Imana ibiguhaye uba wibye. Ntago nayarangisha kubera uraho kunyonga igare. Ntakifuza kurivaho nkajya nkakora undi mushinga ngiye pe. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yibutsa abaturage ko utoye ikintu cy'undi icyo ari cyo cyose aba akwiye kukirangisha cyangwa akagishyikiriza polisi ikakirangisha nyiracyo akagihabwa. Ikiriho twahawe amakuru ko rwose hari amafaranga y'umuntu abonetse tujyayo turayashyikirizwa, ariko gusohora ririya tangazo tunagira inama n'abandi n'undi muntu wese uzahura n'ikibazo nka kiriya uhita rwose atanga amakuru akayadushyikiriza, deni natwe tukagira gute tukarangisha nyiracyo. Usibye kuba gutora ikintu cy'undi cyaba amafaranga cyangwa se ibindi ukakigumana kubw'uburiganya binyuranye n'indangagaciro z'abanyarwanda binabujijwe n'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Mu ngingo y'ijana na 72 y'iri tegeko hagaragaza ko umuntu wese utoragura ikintu cy'undi kimukanwa cyangwa wakibonye bimugwiririye akakigumana kubw'uburiganya cyangwa akajya batari bene cyo kubw'uburiganya abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko ahanishwa zabo y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500 cyangwa imirimo y'inyungu rusange mu gihe kitari munsi y'iminsi 15 ariko kitarenze iminsi 30. Divinadwe Dowanu birangiza gutunganya inkuru wo wataye amafaranga mu mujyi wa Muhanga. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo yabibwiraga ko atari bwaboneke kandi polisi yirinze guhita itangaza umubare wayo. Daniel Dushimu Muremyi mu karere ka Muhanga. Mu gihe abahinzi bakunze kumvikana banenga serivisi bahabwa n'abakozi bashinzwe ubuhinzi harimo nko kutababa hafi umunsi ku munsi, Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi iremera ko aba bagronome bategera abahinzi uko bikwiye kubera ko hari izindi nzego zibajyana mu zindi nshingano zitari kwita ku buhinzi. Jean Baptiste Nkurunziza yateguye inkuru ku buryo burambuye. Abahinzi ntibahwemye kumvikana banenga serivisi bahabwa n'abakozi bashinzwe ubuhinzi nkaho usanga batabegera kandi baroroherejwe ingendo bahabwa za moto. Mu murenge wa Buyoga karere ka Rulindo ushinzwe ubuhinzi yabategekaga guhinga ibigori kandi bo bazi neza ko hera ibishyimbo, ibyatumaga bibaza impamvu abafatira ibyemezo yakaba yabegera bakajya inama. Ubwo noneho bakatubwira ngo bafashe ngo nk'ahantu bose ufitemwe kuhahinga ibigori, mbese nimahinga ibigori nzatungwa neza. Ubwo noneho umurenge yagiye kuyayoheza ibyapa kumisozi wa mundinga nawe zamane kamwe ibyo apa hose akwiza kuvuza ibyapa keka tukira ibishimbo ubonye bikoreye wagira ngo hari nikawa zakera bagemuye, ariko umuntu araza ati ni mwe guhinga ibishimbo urumva atarashaka kutwisha inzara. Mu ntara y'Iburasirazuba bo ntibahwemye kunenga uburyo bafashwa kubona uburyo bwo kuhira imyaka kandi bari mu bakunze kwibasirwa n'amapfa aterwa n'izuba. Kuvuga ngo irigasira mutsikunze bigakoreka neza ntibatubeshye nkuko batubeshye ubushize, bakuhira neza amasambu yose nibwo ikibazo cyakemutse ku buryo burambye. Bakavuga bati ni icyumweru cyahariwe icyo kintu mumbajije kijyanye n'ubuhinzi bwo kuhira, tujya kubona tukabona imodoka za ministeri waba abyumva wenda yaza kumpakanya imodoka za ministeri ziramanutse karere karamanutse intara iramanutse bakazana imashini tudasanzwe tuzi koko tuyabona uwo munsi tukanabyishimira akaharara mu gitondo ntitumenya uko babicyuye. Bamwe mu badepite bagize komisiyo ya politiki uburinganire ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu iterambere ry'igihugu bagaruka kuri raporo y'ibikorwa by'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB mu mwaka wa 2022-2023 nabo babajije impamvu itera abahinzi kunenga serivisi bahabwa. Niba ngo tubona ko kubona imbuto ku gihe bikenerwa kuri 39% twumva bikiri igipimo kiri hejuru. Musanze ko tuzi ko bagira imvura bakagira sezo nziza. Ni ikihe kibazo cyavutse muri Musanze gituma abaturage bashima ari abanyuma mu gihugu hose? Ingamba zihari zo kubafasha kugira ngo ibibazo byabo banenze muri CRC ubutaha nibura bazashime n'izihe ngamba zihari. Ariko nidukomeza kugendera ngo abakozi bakeya dufite arakomeye ntibabasha kwegera abaturage baba bajyanywe mu bindi n'igihugu ntabwo twaba turimo nk'ukuzuzanya. Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Musafiri Defonse yemeye ko nabo ubwabo basanze ko bategereye abahinzi uko bikwiye kuko hari aho usanga abakozi bashinzwe ubuhinzi bajyanwa mu zindi nshingano. Ubona abagoronome
abagera ku bahinzi bundi n'abafasha myumvi kare abafasha myumvi bwo nako bafite umenye buhamba n'ubwo ari bo benshi ariko urabona ko nibura amakuru muhinzi abona ava ku bagoronome n'40%. So ni ibyo rero kikaba ikibazo mu byo twanavumbuye ubushize ko twasanze bagoronome bataba hafi cyane y'abahinzi umugoronome bwambuka mwafuka ariko ngiye naraguze ati banyenye mu bindi nirirwa mu mashuri nirirwa mu isuku nirirwa mu Minisitiri Musafiri ashimangira ko batangiye gukorana n'izindi nzego mu rwego rwo kurushaho gufasha aba bakozi kurushaho kwegera abahinzi kandi ngo byatangiye gutanga umusaruro. Iyo turebye mu ruhinzi n'ubworozi abamwe abantu bagera ku 1000 iyo baramutse bakoze ngo umunsi kundi nagiye byuka ngiye gukora ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi ibintu ntabwo byakomeza kuko kujya bimeze. Tumva by'ukuri ibintu bizagenda neza no gutanga incentive kuri aba bakozi bacu kugira ngo babone na means zo gutuma basura abahinzi. Kugeza ubu abanyarwanda 82% n'igice kimwe ku ijana nibo bakora ibikorwa by'ubuhinzi. Gusa benshi muri bo baracyanenga serivisi bahabwa harimo uburyo bafashwa kubona inyongera musaruro no kongerera agaciro umusaruro w'ubuhinzi nk'aho gahunda yo kuhira imyaka bayinenga ku kigero cya 71.5% naho gutunganya no kongerera agaciro ibikomoka ku buhinzi bakabinenga ku kigero cya 78%. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Twabateguriye umuryango mukecuru Kangabe Atanazia wo mu murenge wa Shyara mu karere ka Bugesera urasaba gukorerwa ubuvugizi nibagurishirizwe imitungo kandi barengana. Ibara bitangaza nyuma yaho batsinzwe urubanza bakarujurira mu nkiko ariko mu gihe rutarasozwa muhesha w'inkiko mwuga akaba arimo gushaka kugurisha ibyabo. Ni inkuru yateguwe na Fundi Amuri. Kangabe Tanazia ni umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 80 y'amavuko utuye mu mudugudu wa Nyabagumani mu kagari ka Kamubuye mu murenge wa Shyara mu karere ka Bugesera. Avuga ko yashakanye n'umugabo babyaranye abana 9 ari kuri urugo akaba yararwinjemo hari abandi bagore babiri bahabanje. Kuko wa mbere yahavuye naho wa kabiri akaza kwitaba Imana ariko asize umwana w'umukobwa w'imyaka 2. Uwo mwana w'umukobwa wasizwe na mukeba we ngo yaje kumurera hamwe n'abana baza gukura kugeza nashyingiwe. Maze igihe kigeze uyu mukecuru Kangabe Atanazia ngo aza kwifuza ko yaha abana bose uko ari 18 buri wese agatunga ibye. Niko kubikora maze buri wese asinyira ibyahawe. Ariko ngo wa mukobwa w'umugabo yareraga ariwe Mukamurara Faina ngo yaje kwanga kugabana nabo bene 9. Ahubwo ngo yifuza guhabwa isambu ya nyina imanza zitangira ubwo. Ndabahamagara n'umugabo we ndamubyiye uwo mukobwa nti yaratuyikana zi ntabwo aratuyina. Noneho rero nti Faina Mukamurara. Noneho rero ndabahamagara ndetse abandi barashigisha bateranya n'ibyo barya ntiyagira icyo azana araza baha 8 pe. Maze kubaha umunani barandika barawusinyira amaze kubyuka mu gitondo cya kare nk'aho yagarutse ngo ahinge wa 8 agenda mukeba wanjye aramushya ati genda urege isambu ni ya nyoko. Ngo umukore rero tugiye ku kagari arandeze. Atanazi avuga ko yanyuze mu manza yagerageje gusobanura uburyo yagabanyije abana bose kimwe kuko ari uwo mutungo bari bafite ariko akagurwa n'uko yategekwaga guha uwo mukobwa isambu ya nyina akabona kugabanya abana we yabyaye. Ngo ni ibintu atemera agashingiye ko bashatse muri urwo rugo ari abagore batatu akaba ari we wenyine usabwa guha umugaba n'umwana w'umugore witabye Imana ariwe Mukamurara Faina kandi mukeba we baturanye akaba akiri mu masambu ye yose nta n'umwe ugira icyo amubaza ku mugabane w'uwo mugore witabye Imana. Amaze kundega turaburana ati nimugabanemo isambu kabiri n'uwo mwana ndabateye sindagabanamo isambu kabiri n'uwo mwana ko ntigeze mparikanwa na nyina isambu tuyigabanamo kabiri gute kandi ku mugore wundi igisate wenda cyari kuba icya nyina nticyahiriyemo uwo mugore none si cyangwa ngabanemo kabiri wa mugore asigaye mu isambu ahihariye cya gisate kandi yanashatse n'undi mugabo yewe mva mu byanjye biheraho bajyana ku murenge ubwo ndabyanze bajya ku murenge bamaze kugera ku murenge baragenda none tongera turaburana ndongera mvuga kwa kundi ko tugomba kugabana imisambu kabiri kandi ikindi gisate gifitwe n'undi mugore. Umukobwa wa Tanazia wakurikiranye ibyavuye mu manza baburanye na mukuru wabo Faina avuga ko urukiko rwategetse ko Faina yahabwa isambu ariko umuhesha w'inkiko yaza gushyira mu bikorwa iby'urukiko rwategetse ngo wagatangaho umucamanza atavuze nabo niko kujya kurega kugira ngo hakurikizwe iby'urukiko rwanzuye ariko ngo n'ubu umuhesha w'inkiko akaba agishaka kugurisha n'ahandi kandi bakiri mu manza. Noneho umuhesha w'inkiko waje hahandi abahungu babaruje niho yiswe ngo hahaye mama kandi mama ntiyahaburanye ntago hantu haburanye n'ubundi hari hafite bene ho na mbere aho mama yaburanye niyo haburanywa niho bari kugabanya na mbere
hagwa kugabanya hahanda abana bibarurije ubwo nyuma aho rero nyuma dukurikiranye twibajije impamvu twebwe abantu ho duhagaze twibarije ikibazo cyacu nk'abana n'umwe dusanga isambu ntigeza yiburana ubwo ahubwo abura niyo mama yahashye Maitre Mukeshimana Julienne ari na utungwa gatoki ko yakoze ibinyuranye n'ibyemejwe n'inkiko ntaka nibyo uko bakiri mu nkiko kuko n'itariki bagomba gusubiriraho kuburana yibuka neza gusa akavuga ko gusubirishamo urubanza mu nkingo nshya bitamubuza gukomeza guteza cyamunara arashaka amafaranga y'indishyi yategetswe n'inkiko bwa mbere yavuze ko ari ubutaka bwatanzwe mu bwagombaga gutangwa butari bwo ariko urwo rubanza rukaba rwaramaze kumuca 2025 rero n'ubwo ari gutezwa cyamunara nabyo yarabiregeye tuzayiburana kwa kane Vina Radio 1 byashatse kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu kugerageza gukuraho urujijo kubyerekeranye no kugurisha umutungo mu cyamunara niba bishoboka ko hashingirwa ku myanzuro n'ubundi yajuririwe kandi kakirwa n'urukiko rugatanga n'itariki yo kuburana urwo rubanza gusa ku murongo wa telefone ntibyabashije kumubona no mu butumwa bugufi byamwohereje ntiyasubiza ariko mu gihe hagira andi makuru mashya ibitangazamakuru byabona turutse mu nzego zifite ubutabera mu nshingano bikazayabagezaho Fundi Amri TV 1 Aero ni odusoreje amakuru twari twabateguriye reka mu izina rya ekipe ngari twafatanije kugira ngo ya makuru abashe kubageraho neza bashimire mwese twabanye Jondi Eme Bote Mushashi reka mbifurize kugira ibihe byiza kandi mukomeze kongerwa na gahunda TV1 ikomeza kubategurira